ndashaka kubaha inkuru z'ukuntu kera numvaga nzavamo umuntu ukomeye w'icyamamare, ariko ubu ngubu murabibona ko nsigaye nirirwa niruka imihanda ntwika ngenda mitura n'abantu, ariko ibi bintu byo gutwika n'ibikemewe aya magambo mujye mu bimenya ko atagikoresha. Hari amagambo amwe namwe agenda avugwa ariko abatari meza. Kera rero njyewe nakuze numva nkundi ibintu byo kumva ko nazavamo umuntu w'umunyamakuru cyangwa se w'umukiri. Nakundaga football ariko biteye ubwoba. Nkunda na basket n'ikimenyimenyi. Uzabaza abantu twiganye muri secondaire baranzi rwose nka yensashe bazi ko ndi umuntu wakundaga match kubi kandi naranazogezaga. Gusa sinigeze ngira amahirwe yo kujya mu kibuga bitewe nuko ari ukuntu ukunda ibintu, ariko bitewe nuko wimereye nuko abantu banakubona bakaba babona neza neza nacyavamo. Ubwo rero muri secondaire nagiye ngira amahirwe A1 nkajya mbona amahirwe nkamamaza ama match ya basket abantu twiganye barabizi cyangwa se abo twize ku kigo kimwe A1 nkogeza na za football byaba ngombwa A1 kuvuga amakuru gutebya kugira utuntu twa morale A1 yari nje so kwitaka pe so kwitera. Ariko kubu ngubu nkubwiye ko iyo mano yazimiye sinaba nkubeshye. Niyo mpamvu mba nicare ahantu nk'aha ngaha tuje nkabakubita akantu nk'aka k'ubwenge kugira ngo mbabwire ko hari igihe uba ufite impano ikakuzimamo, ariko ntawamenya hari igihe byakongera bikiyuburura kuko mwino minsi harimo kuba igikombe cy'isi ndimo kubona ndimo gukunda football cyane kuko ibyishimo ntawamenya iyo biva. Shari papa buzima uba basuhuza mbagira ngo mbakangure reka nogeze basket ho gato yamwumva ukuntu nogezaga kera nyega muri secondaire hatari arawudunze aradiribuye ndani atatu kabisa Hedi mener kwa eriye aramuhaye ndani atatu. Nuko byabaga bimeze ariko nabaga ndi muri budunganywa no kutuzi ariko bitari ubu ngubu noneho muri football yewana nari icyamamare kimwe giteye ubwoba bya hatari wajya gukumva kumva ndavuze ngo hatari arazamotse ageze mu hagati atanze pase ndana aragiye arateye mo shoti wapi biranza ari ku mupira uragarutse arongera na wushota go ya la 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 ibintu bihinduye isura abagenzi igitego cya mbere cy'ikipe do ndabwira abantu bageze amace ko niyo mpano ngifite mu makazi nge ndeka kwirirwa nikuba imihanda kuko akazi akari ko kose umuntu aragakora. Ni papa buzima nshuti zanjye mukomeze mu ndebe cyane kandi ndabemera stay touch.